nizeye kubasuhuza cyane mwese bakunzi banjye aho muherereye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mu hirwe n'ibyo murimo, Imana ibibarindiremo. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Nyuma abaje kuri Birakoreka ari ubwa mbere, murakaza neza. Hari ukuntu uvugana n'umuntu hashira nk'iminota 10 kandi wenda mwe munafitanye gahunda ikomeye, akakubwira ngo nabyibagiwe. Hari abantu basigaye bibagirwa, ariko Mana ukibaza se ubuzima bite koko? Akibagirwa hahandi yibagirwa n'ikintu yabyukiye ijoro cyangwa se yarariye ijoro, ubwo ni ikintu yapangaga gukora ariko akabyibagirwa. Rero uburyo twifata nabwo ni kimwe mu bintu bituma ubuzima bwacu buzamba. Hari ukuntu imirire buriya tujya tuyisuzugura, ariko kandi iyo hatafashwa akanya ngo umuntu amenye ngo ni iki umubiri wanjye ukeneye, nagifata gute, nagifata ryari, nagifata igihe kingana iki, ese ni ibihoraho cyangwa ni rimwe na rimwe, urabigira ingaruka kudafata umwanya w'umuntu bwite kubera ko umuntu aba afite inshingano nyinshi. Ariko naje gusanga mu nshingano dufite nyinshi wenda hatabayeho umwanya wacu ubwacu, na za nshingano burya ntabwo tuba turi kuzuzuza, ahubwo tuba turi kuzijagararamo. Nyine ni kwa kundi umuntu ajagarara mu bintu byinshi ariko yakitegereza umusaruro wabyo akawubura, kabone nubwo yavuga ati ibingibi byose mbibuze nasigarana iki ngiki. Naje gusanga rero habayeho twebwe ubwacu, ni iki nshaka, ni iki nkwiye, ni iki nitegurira. Ntabwo usanga twahangayikiye ni iki ngiye gutegurira bakanaka, ni iki bashaka, ni iki kibashimisha, ni iki. Mbese ugasanga abandi twabashyize ku mwanya wa mbere, twebwe turi ku mwanya wa kangahe, wa 70? Kwiha umwanya bijya bigorana cyane, uretse ko nibyo umuntu aba yirukamerega iyo ubuzima bwe bumaze kugera ahaga. Se ko ntuba ukibyirutsemo, n'abo wabyirukiyemo ntabwo baba bakibihaye agaciro. Byiza ko umuntu yiruka muri ibyo byose ariko nibura yibanje. Rero buriya uwajya abona umwanya agategura amafunguro ya mu gitondo, hari ikintu kinini cyane bifasha. Ari ukuntu nk'uko natangiye mbivuga, abantu basigaye bibagirwa bikabije, ku kigero gikabije pe, akarwana no gushaka imiti ituma yibuka, ugasanga aho bipfira icyatumye yibagirwa bikabije, ntaba ari cyo kintu kirandurwa. Ugasanga umwe imiti nta kintu kumariye kubera iki? Hari inkomoko yo kwibagirwa. Ikindi kandi ugasanga umuntu w'imyanzuro ye irahubutse, kuko buryo utabasha kwibuka no kuba wagira umuntu inama nzima cyangwa se gufata icyemezo kizima biba bigoranye, kubera ko umuntu muri we abajagara. Ikindi kandi no gusaza byihuse. Ari ukuntu ushobora kureba umuntu ufite imyaka 60 ntubyemere, ukabona ko ashobora kuba afite imyaka 35. Ntabwo mvuga aba bandi wenda bisiga ariya amavuta aba akora ku ruhu. Oya, umuntu uri karemano utagira ikintu na kimwe gihambaye yisiga, wenda yisiga amavuta kugira ngo ateruruka, abo ngabo nibo mvuga. Ntabwo mvuga ba bandi bisiga wenda amavuta ku rwego rwo hejuru. Oya, ni umuntu birimo ubwe, hahandi usanga umubiri harumeze nk'uw'umwana ukiri mutoya. Rero iyo umuntu afashe umwanya akafata amafunguro ya mu gitondo birafasha cyane. Ikindi, kugabanya umwanya tumara ku matelefone. Uri gusanga umuntu ahera saa 12 za mu gitondo akageza saa 12 za nimugoroba ari kuri telefone atari mu kazi. Ntabwo mvuga abantu bari mu kazi birirwa kuri mashini, oya, kuri za mudasobwa, oya, ntabwo ari bo mvuga. Ahubwo ndavuga umuntu ushobora kwirirwa amasaha 12 akayamara muri telefone, wenda nta n'ikintu gihambaye ashobora kuba yakuyemo. Ibingibi ni bya bindi bituma umuntu ubwonko bwe butakaza ubushobozi bwo kwibuka, bwo kuzirikana, bw'ibyishimo, umunezero, urukundo ruragabanuka. Noneho umuntu bamushyira ikizami imbere ugasanga aratsinzwe, atari uko ari umuswa, ahubwo ari kubera ka kajagari karimo. Rero burya iyo umuntu afata amafunguro ya mu gitondo, ibi byose biramufasha. Uribuka, ugira ubwenge buri ku murongo butahuzagurika, kandi nawe ukagira n'urukundo kubera kuba wikunda.
buriya bibaye byiza umuntu akajya akoresha telefoni nibura igihe kitarenze isaha cyangwa se wenda yakabya abiri kandi nabwo hari byinshi cyane biba byangiritse. Ubundi ubushakashatsi bwagaragaje ko nibura hakoreshejwe telefoni iminota 30 ku munsi ari byo byiza, ariko ntabwo byashoboka. Hari abantu bakorera kuri telefoni, ntabwo byashoboka. Wenda bahakorera tubareke, ariko batahakorera habaho kugenga umwanya wa telefoni, kuko n'ubundi imitsi yo mu mutwe se iyo imaze guturika ko telefoni umuntu atayiba akiyikoresheje yipfira akayisiga. Aha rero amafunguro ya mu gitondo bibaye byiza yajya abonekamo ibinyampeke byuzuye, ibindi bwo uburyo yategurwa biterwa n'ubushobozi bwo yategura, ariko nibura aka kanya gato kakaboneka. Ikindi kandi ku bantu bashaka kugabanya ibiro, gufata amafunguro ya mu gitondo birafasha, kuko wirirwa udashonje bigatuma umwanya wo gushaka kurya twa hato na hato kwa buri saha kugira ngo wice isari tugabanuka. Kandi uko umuntu arya turiya tuntu twa muri kanya niko ibiro byiyongera. Aha ngaha rero ifunguro rya mu gitondo ku bantu bashaka kugabanya ibiro biroroshye cyane rwose, baba bagakemuye. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.